Mu gace k'uyu munsi turumva uko Musenyeri wa Kabgayi icyo gihe witwaga Thaddée Nsengiyumva yanditse itangazo rigenewe abanyamakuru maze rigasohoka mu kinyamakuru cya Kiliziya Gat0lika cyiswe Observatore Romano. Iryo tangazo ryavugaga ku mvururu ndetse n'akababaro kakurikiye urupfu rwa Perezida Habyarimana ku bwicanyi bwatewe n'urupfu rwe. Gusa iryo tangazo ntiryigize rivuga ko ubwicanyi bwarimo bukorerwa Abatutsi. Nta n'ubwo iryo tangazo ryavuze abarimo gukora ubwo bwicanyi. Itariki ya 10 Mata 1994 genocide yagize umurego ukomeye cyane bikaba byararanzwe n'ibikorwa bikurikira. Igikorwa cya mbere nuko abafaransa bakomeje gufasha guverinoma y'abicanyi yayoborwaga na ministeri w'intebe Yohani Kambanda yanashyiriweho muri ambasade y'Ubufaransa mu Rwanda. Kuvana abantu mu Rwanda bajyanwa mu Faransa abantu b'intagondwa nabwo byarakomeje. Impfubyi 94 zakomokaga mu miryango y'abasirikare barabareta Habyarimana barererwaga mu kigo cy'imfubyi i Masaka cyitwa Gorufo na Saint Agathe bajyanwe i Paris ku iyo tariki ya 10 Mata 94 babanyuzi bangi muri Centrafrika bagenda baherekejwe n'abantu 34 ariko umwirondoro wabo ntibigeze utangazwa. Nubwo utatangajwe ariko abenshi muri bo nabavanywe muri iyo ruforina barimo abakozi bayikoragamo n'abayoboraga. Tariki ya 10 Mata z'ukwa kane igihumbi kimwe magana cyenda na kane uwari minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri guverinoma yakoraga jenoside Jerome Bicamumpaka yakiriwe na ambasade y'Ubufaransa mu Rwanda witwaga Jean Michel Marero mu biro bye bya ambasade y'Ubufaransa mu Rwanda amusaba ko ingabo z'Ubufaransa zigomba gutabara kugira ngo zishyire ibintu ku murongo. Ni ukuvuga ko yamusabaga ko ingabo z'Ubufaransa zigomba kwinjira mu mirwano ku ruhande rwa leta y'abatabazi mu ntambara barwanaga na FPR. Abafaransa ntabwo bigeze babwira Jerome Bicamumpaka ko agomba guhagarika ubwicanyi bikerekana ko cyabaye icyemezo cyo gushyigikira jenoside. Kuri iyo tariki ya 10 1994 Abasenyeri Gatolika banditse itangazo ko bababajwe n'urupfu rwa Habyarimana ariko ntibigera muri iryo tangazo bamagana jenoside yakorerwaga Abatutsi. Iryo tangazo ryashyizweho umukono na Musenyeri Thaddée Nsengiyumva wari umuyobozi wa diyosezi Gatolika ya Kabgayi akaba yaranayoboraga inama y'abasenyeri icyo gihe. Risohoka mu kinyamakuru cya Vatikani cyitwa Observatore Romano. Mu kuvuga ko babajwe n'urupfu rwa Habyarimana banongeyeho ko banababajwe n'umubare w'abishwe nyuma. Abasenyeri bavugaga ubwicanyi muri rusange ariko ntiberure ngo bavuge ko abicwa ari Abatutsi kandi bazizwe ubwoko bwabo, ntibanerure ngo bavuge ababica baribo. Abasenyeri banashimye cyane muri iryo tangazo ingabo za Habyarimana ngo zabungabungaga umutekano mu gihugu. Bishimiye ishyirwaho rya guverinoma nshya, bayisezeranya kuyishyigikira, basaba Abanyarwanda kuyishyigikira bakitabira ibyo yasabaga byose. Ibi bikaba byerekana ko Abasenyeri Gatolika beruye bagashyigikira guverinoma byagaragaraga ko ikora ubwicanyi kandi iyo guverinoma ntibayamagane ngo bayibuze gukora jenoside yakoraga. Ubwicanyi bwakorewe Abatutsi bwarakomeje hirya no hino mu gihugu bukorerwa irushashi muri Kigali ngari. Abatutsi benshi bari bahungiye ahitwa Irwankuba kuri Paruwasi Gatolika barahicirwa kuri iyi tariki ya 10 Mata. Bicirwa hafi ibiro by'umurenge wa Rushashi, hahoze superefetura Rushashi, hahoze n'urukiko. Bicirwa Ishyombwe ndetse no mu gace k'ubucuruzi ka Kinyari aho nanone bari barahisira izina rya CND. Rushashi ni ahantu habera inama zitegura ubwicanyi bukorerwa Abatutsi. Harimo izabereye kwa burugumesitiri yahoze ari komine Musasa witwaga Havugimana Loise ndetse no ku biro by'iyo komine. Harimo izaberaga ku cyicaro cya prefetura ya Kigali ngari ziyobowe na prefe Karera Francois. Hari izaberaga ku biro bya superefetura Rushashi, izaberaga ku biro bya komine Rushashi kuri segiteri ya Shyombwe, izaberaga mu ishuri ry'ubuhinzi n'ubworozi ya Verushashi no ku biro bya segiteri Joma. Twakwibutsa ko prefe Karera Francois yahamijwe icyaha cya jenoside n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriho Rwanda akatirwa igifungo cya burundu akaba yaranaguye muri gereza. Kuri iyo tariki mu karere ka Nyaruguru
uwitwa Mugirangabo Silas wari burugumesere wa komine rwa Miko afatanyije na superefe Biniga Damian barimbuye abatutsi bari bahungiye mu kigo nderabuzima cya Ruramba mwehoza ari komine rwa Miko ku Gikongoro ubu ni mu karere ka Nyaruguru ku itariki ya 10 mata 1994 abatutsi benshi bari bahungiye mu kigo nderabuzima cya Ruramba baricwa abagize uruhare mu kubica barimo Mugirangabo Silas wari burugumesere wa komine rwa Miko Mutaganda wari konseye wa Ruramba Gafaranga Inosa wari inspecteur w'amashuri muri komine rwa Miko Nkurikinka Celestin wari umwarimu Kidahendo Swarid wari mu mpuzamugambi za CDR Kabugare Wodomire ne wari umusederi Nkuriza Felician Ndabarinze Juvenal wari directeur uruganda rw'icyayi rwa Mata Nkuriza Natori wari ushinzwe urubyiruko Superfe Biniga wa superfeitura ya Munini nawe yabigize mu ruhare rukomeye Inama zakoreshwaga n'ubutegetsi icyo gihe zikategura uburyo abatutsi bari bwicwe zikabera kuri centre ya Ruramba hari hubatse isoko izo nama zikayoborwa na superfe Biniga mu Ruramba muri iki gihe hari urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rushyinguyemo imibiri iri hagati y'igihumbi 200 n'igihumbi 500 ikindi gikorwa cyaranze yicwa ry'abatutsi ku itariki ya 10 mata 1994 ni abatutsi bicuwe muri ngororero mwehoze ari komine Satinski batwikishwa lisansi kuva itariki ya 8 kugeza ya 10 mata 1994 mu ngororero ahahoze hari ingoro bitaga ya MRND nahahoze ibiro bya superfeture ya ngororero hicwa abatutsi benshi bari baturutse mu zari komine Satinski Ramba na Gaseke no mu nkengero zaho ariko hari n'abatwikiwe muri ayo mazu y'ubutegetsi hakoreshejwe lisansi mu gihe bo bibwiraga ko baje kuhihisha inama nyinshi zabaye zirebana no kubica zaberaga mu byari biro bya superfeture ngororero ku biro bya komine Ramba Gaseke na Satinski abenshi mu batutsi bishwe ku itariki ya 10 mata 1994 ubu ngubu ni nayo tariki akarere kibukiraho bahaguye nubwo hari abari batangiye kwicwa mbere yo tariki amazina ya bamwe mu biciwe mu bantu biciwe ku rwibutso naba bakurikira Rwangarinda Berikimasi wari umwarimu uyu izina rye riri kuri urwibutso ndetse n'umuryango we umucuruzi bize bungu Martin umuryango wa Rukara nabandi muri bamwe bahahungiraga nyuma bagasubira mu ngo zabo mu cyari biro bya superfeture ngororero hakusanyijwe kandi hanicuga abatutsi nyuma y'inama yabereye ku biro bya za komine Ramba Gaseke na Satinski abasirikare bo mu kigo cyagako nabo barimburiye abatutsi ku musozi wa Rebero mu murenge wa Mayange uyu musozi wa Rebero uherere mu karere k'Ubugesera umurenge wa Mayange abatutsi bahahungiye guhera ku itariki ya 8 mata 1994 batangira kwirwanaho ariko bigeze itariki ya 10 z'ukwa kane haje abasirikare bavuye mu kigo cya gisirikare cyagako barasa abatutsi bari kuri uwo musozi bari bashoboye gusubizayo ibitero by'interamwe byinshi harokotse bake cyane kuko abasirikare babarasaga noneho interamwe zikaza nyuma zirangiza ababaga bakomeretse zikabatema bakabamaraho igahanga mu nkengero z'umujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro guhera ku itariki ya 8 z'ukwa kane 1994 ubwo genocide yari karije umurego hari abatutsi bahungiye muri Kiliziya Gahanga abenshi bayihungiyemo baturutse mu bice bitandukanye bya Gahanga hinjiyemo haza kuza abahutu biganjemo interamwe nyinshi barabatera wari umututsi wese baramwishe itariki ya 10 hari n'abahutu bake bari bahahungiye bibwira yuko bo bashobora nabo kwicwa ariko ku itariki ya 10 interamwe zaraje zivana mu bahutu bake bari bahungiye zisigamo abatutsi gusa uwo munsi itariki ya 10 z'ukwa kane noneho bakomeza batangira kwica abatutsi bari muri iyo Kiliziya uwari konseye buregeya niwe yagiye guhuruza abasirikare ngo baze kubafasha bakoresheje imbunda haje abasirikare bararasa barasa abatutsi bose bari bahaguye haza interahamwe zikaje zireba abatutsi bagihumeka nabo zirabica ubu muri iyo Kiliziya Gahanga hari urwibutso rushyinguyemo imibiri igera ku 270 y'abatutsi biciwe igahanga kuri iyo tariki muri komine Murambi mu karere ka Gatsibo yayoborwaga na Gatete Jean Baptiste ku itariki ya 10 z'ukwa kane nanone 1994 ubwicanyi bwarakomeje interahamwe
z'imurambi zifatanya n'izaturutse imuvumba bakomeza kwica abatutsi bo muri murambi bakabajugunya mu byobo by'imisarane byari byaracukuwe hafi ya Kiliziya harimo kimwe kinini cyane kirengeje metero 35. Abicanyi bari ku isonga ni Gahirwa Polinaire wanahamwe n'ibyaha bya genocide akaba yarangije igihano cye hakaba n'uwitwaga Kwandi utarigeze aboneka ngo ashyikirizwe ubutabera ndetse n'izindi nteramwe. Ubwicanyi ku iyo tariki ya 10 bwakomereje ahantu hatandukanye butangira gukorwa Inyarubuye bukomereza ahitwe Karambi muri komine Cyangugu Kimbogo Icyangugu abarenga 1000 biciwe muri Kiliziya ya Zaza. Itariki ya 10 hashyira ya 11 mata 1994. Wakoze kuba kuri iki kiganiro, tubwire icyo gitekerezaho unagisangiza abandi.